tugushime kugira neza kwawe kw'igitangaza, tugushime ko uri hejuru y'amajuru, tugushime yuko usumba byose. Izina ryawe ryubahwe kandi rishyirwe hejuru. Twemerere urukire ubane natwe mu mwanya wo kukuramya ndetse no kuguhimbaza, kuko nta wundi ukwiye guhimbazwa, nta wundi dukwiye kuramya usibye wowe wenyine gusa. Icyubahiro ni icyawe none n'iteka ryose. Amen. Shejisi ububasha bwe, yakomere shejisi ubwenge bwe, shejisi ububasha bwe, yakomeresheje ubwenge bwe, kandi ubuhanga bwe nibwo yabambishije ijuru, kandi ubuhanga bwe nibwo yabambishije ijuru, kandi ubuhanga bwe nibwo yabambishije ijuru. Nashimye Yesu, nashimye Yesu. Haleluya. Cyubahiro ni cyawe mwami w'abami, tugushize hejuru mwami, nta wundi ukwiye gushyirwa hejuru usibye wowe, mwami w'abami w'igitangaza ushobora byose. Uri hejuru y'amajuru mwami, sumba byose turimo turakuramya. Haleluya. Mwamuri hejuru, mwamuri hejuru, mwamuri hejuru y'amajuru, mwamuri hejuru, mwamuri hejuru, mwamuri hejuru y'amajuru, mwamuri hejuru, niko kuri hejuru. Mwami turakuramya, mwami urakwiriye, mwami uri hejuru, mwami uri hejuru, mwami uri hejuru y'amajuru, uri hejuru, mwami uri hejuru, mwami uri hejuru y'amajuru. Urakwiriye mwami gusingizwa, uri hejuru, uri hejuru, ibyo waremye turakuramya, uri hejuru, mwami uri hejuru y'amajuru. Cyubahiro
cyawe gikijwe n'ibizima bikuramya mwami uri hejuru y'amajuru. Ikaze kuri Harvest, itorero ryanjye n'umuryango wanjye, itorero ryawe n'umuryango wawe. Uyu ni umunsi wa karindwi dutangiye amasengesho y'iminsi 40 aho turi kwifashisha igitabo cy'ubuzima bufite intego. Ikibazo nyamukuru cy'iki gitabo kirabaza ngo isi nyibereyeho iki? Mureke dutangire n'isengesho. Mana turagushimye, turaguhimbaje, tugushimiye ko gikomeje kubana natwe. Mana tukweretse ko tugeze ku munsi wa karindwi turi muri uru rugendo rw'iminsi 40. Reka uzabane natwe, reka uzatwambika imbaraga, reka uzahindura ubuzima bwacu, reka hazagire byinshi bihinduka Mana kubw'uru rugendo rw'iminsi 40 rw'amasengesho turimo. Turakwinginze kugira ngo uzatugire neza kugira tuyashoje mu izina rya Yesu Kristo mwami wacu, amen. Uyu ni umunsi wa karindwi dutangiye amasengesho yacu. Umutwe w'uyu munsi wa karindwi wavuga ngo imvano ya buri kintu. Reka dusome Abaroma igice cya 11 umurongo wa 35 n'uwa 36 twumve ko hatubwira. Ninde wabanje kumuha ngo azamwiture, kandi byose ari we bikomokaho, akabibeshaho, akaba ari nawe tubikesha. Icyubahiro kibike iteka ryose, amen. Amagambo dusomye atwereka ko ibintu byose bikomoka ku Mana, kandi ko ibintu byose ari Imana yabiremye. Bityo natwe turi abantu b'Imana yaremye. Niyo mpamvu mu byo yaturemeye tugomba kwihesha icyubahiro. Ni ukuvuga ngo ibyo yaremeye byose ku isi biremewe guhesha Imana icyubahiro. Ngo ese ngo niki twabona twitura Imana? Ntacyo, kuko yo yaturemye nta na kimwe twabanje gukora kugira ngo itureme. Ni ubuntu bwayo, ni urukundo rwayo. Bityo rero tubereyeho guhesha Imana icyubahiro. Imana ibaho umugisha. None nimba tumaze kumenya neza ko turiho kubw'Imana, ikibazo twakwibaza ni iki? Ni uwe mugambi w'ubuzima bwawe? Ese ni uwe mugambi w'ubuzima bwacu hano ku isi? Umugambi w'ubuzima bwacu dusigaje kubaho ku isi ni ukumenya ko ari ubuzima bwo guhesha Imana icyubahiro. Reka turebe ibintu 5 dusabwa kugira ngo duheshe Imana icyubahiro. Icya mbere, duhesha Imana icyubahiro iyo tuyiramye. Kuramya Imana ni ugukora ibintu byose binezeza Imana. Icya kabiri, duhesha Imana icyubahiro iyo dukunda bene data. Icya gatatu, duhesha Imana icyubahiro iyo dusa na Kristo. Icya kane, duhesha Imana icyubahiro iyo dufashisha abandi impano zacu. Icya gatanu, duhesha Imana icyubahiro iyo tuvuga ibyayo, bivuze kwamamaza ubutumwa bwiza nk'uko tubifite mu nkingi yacu ya 4. Ingingo yo kuzirikana uyu munsi iravuga ngo byose ni ku bwayo. Umurongo wo gufata mu mutwe ni Abaroma ibice 11 umurongo wa 35 n'uwa 36. Reka twongere turasome. Ninde wabanje kumuha ngo amwiture, kandi byose ari we bikomokaho, akabibesha, akaba ari nawe tubikesha. Icyubahiro kibike iteka ryose, amen. Ikibazo cyo gutekerezaho. Mu mibereho yanjye isanzwe ya buri munsi, ni hehe nshobora kurushaho kubaho ubwiza bw'Imana? Murakoze, murakunzwe.